Muraho, uyu munsi tugiye kuganira ku nkuru yambayeho igatuma ngira amasomo akomeye nsigarana, nawe nubasha kumva iki kiganiro nizeye ko hari icyo uri bukuremo. Ndi umunyeshuri nkora ubushakashatsi ku bijyanye na kanseri n'imiti yayo. Laboratwari nkoreramo turafashanya kandi tukubahana. Tugira amatsinda atandukanye bitewe n'ibyo dukora. Itsinda rimwe rifasha irindi, muri make turuzuzanya. Umunyeshuri uri imbere yawe umufata nk'umwarimu wawe, ikikunaniye niwe ubanza kubaza mbere y'uko ubaza abadukuriye. Ndi umwe mu banyeshuri bato mu itsinda ryacu. Umunsi umwe ubwo nasabwaga gufasha umwe mu banyeshuri bari mu mwaka wa nyuma, uri mu itsinda ritandukanye n'iryanjye, nabyakiriye neza nishimye. Ubwo bufasha nasabwe bwari uguhinga uturemangingo, mu ndimi z'amahanga batwita cells, tubiri dutandukanye ariko mu miterere turasa urebeye kuri microscope. Utwo turemangingo yashakaga kudukoreraho ubushakashatsi amaze imyaka myinshi akora, kuko we akora imiti njye nkiga ku turemangingo. Babimbwiye banyizeye ko ndabikora neza kuko bari bazi uburyo banyigishije kandi bakaba banasanzwe bazi uko nkora. Mu by'ukuri uwo mukoro nari mpawe wari ingenzi cyane kuri we, uwo mugenzi wanjye, kuko we yari afite igihe gito cyo kumurika ibyo amaze imyaka 4 akora. Narahinze uturemangingo turakura, mu gusarura ngo murikire mugenzi wanjye ibyo yansabye nakoze ikosa rikomeye. Navanze cyangwa nitiranyije twa turemangingo tubiri, nyoberwa kudutandukanya. Natashywe n'ubwoba, nibaza icyo ndi bukore. Natekereje kongera guhinga bundi bushya, nibuka ko mugenzi wanjye afite igihe ntarengwa cyo kumurika umuti we, kandi nanjye kugira ngo nsarure bizongera binsaba iminsi 8. Nari nzi uburyo bikomeye kuri we, nari nzi uburyo uwo mukoro ari ingenzi cyane mu mashuri ye. Mu itsinda mbamo mfite abanyeshuri bari imbere yanjye, umwe muri bo uri mu mwaka mukuru kuri twe niwe dufata nka mwarimu wacu, niwe utwigisha ndetse akanadutoza kuba abanyamwuga. Nafunze umwuka niyemeza kubimubwira ngo mugeze ayo mahano nakoze. Mu by'ukuri nayo nizeye ko ngiye gutukwa, ndetse akaba ari bunandege akabibwira abarimu bacu bakaba bampana bikomeye. Mu kuri byari bikomeye. Nabimubwiye n'ubwoba bwinshi, nawe aranyegera mu ijwi rituje ati humura birakemuka. Ntiyambwiye nabi, ntiyarakaye cyangwa ngo ambaze impamvu ntabyitayeho, kandi nari nzi uburyo ari ingenzi. Ntiyigeze ahamagara bagenzi banjye ngo ababwire ibyo nakoze, ahubwo yaranshimiye. Yarambwiye ati Rora, urakoze. Ahari wari guceceka ugapfa gutanga uturemangingo, ugapfa kumubwira amazina utabyizeye, bikaba byamugiraho ingaruka zikomeye. Ahari yari gushyira umuti ku karemangingo katari ko, bikamuha ibisubizo bitari byo kandi ikosa atari irye. Yaranshimye birantungura, amarira azenga mu maso. Ndashimira Imana ko yamfashije tukabasha gutandukanya neza utwo turemangingo, kandi na mugenzi wanjye akabasha kumurika neza umuti we hatajemo ikibazo. Ndashima Imana yo yanyunguye ubwenge nkabasha kumenya ikosa no kurivuga hakiri kare. Ibi byampaye isomo. Nabonye ko uko waba wizewe kose, uko waba wiyizeye uko ariko kose, ushobora gukosa. Gukosa ku kiremwa muntu birashoboka cyane, ariko hari hamwe bitihanganirwa cyangwa bigafatwa nko kurengera. Ubwo umwana w'umuntu abasha kureba icyiza mu makosa, ubwo umuntu abasha kwihanganira undi mu ikosa rye, ubwo umuntu ashakisha byibura impamvu imwe ituma atarakarira mugenzi we,
ubwo umuntu agirira undi ibanga ndetse akabasha gufasha umunyamafuti gukosora ibyo yangije, ni gute Imana itatwihanganira? Ushobora kumva ko wasayishije, udakwiriye imbabazi ndetse utanakwiriye rwose, ariko uribeshya. Imbabazi z'Imana zirenze uko tubitekereza. Ikora ibirenze ibyo umuntu yabasha, itubabarira kenshi ndetse kenshi cyane. Iradukunda, ntabwo yifuza kudutakaza. Icyampa njye nawe uyu munsi tukiga gucisha make, tukiga kumva bagenzi bacu bari mu makosa, tukabasha kureba icyiza kimwe niyo twaba tubona amakosa 1000 kuri bagenzi bacu, tukamenya gushima no gutera ingabo mu bitugu bagenzi bacu, tukabasha kwemera amakosa no kutayahishira, tukiga gusaba imbabazi no kuvugisha ukuri, kabone niyo kwaba kwatugiraho ingaruka zikomeye. Uwiteka w'icyitegererezo cyo kubabarira, utwihanganira uko bukeye, aduhindurira imitima, aduhindurira intekerezo, tubashe kubaho dufashanya mu rukundo n'amahoro. Uwiteka duhire.